uzaba kiriho Cyprien mutinganye bita Jihad rwose ho kabyarawe ibintu wakoze urabikonfirima yego yarabivuze so ikintu ngewe nagusabaga ibintu byo kubeshyerana unakoresha n'amashusho tariyo bimwe mu bishobora kuba bigize icyaha simbizi bigize icyaha byose ko babimeze ariko hari aho warengere kandi bashobora kuzagukuna ndekeyaho umuntu bitayago umuntu wo muramwaka mu buryo bw'amukuna sinamo yero maze naba mukuri momora sinamo yero maze naba mukuri momo ntago njya mwewe ntago bari abafungira urusengero rwanyu ko nabonaga na rutujije ibyangombwa urusengero urusengero hano mu rugunga nyine nibyo nkubwira urusengero rwanyu rwano mu rugunga rw'abatibatiste nagiye kuhasengera ku munsi wo kwa gatandatu w'isabato ryashize nagenda nsanga umwana wanyu mu mubyindi yawuteretse hari akwiba babyita virigi rero tujyaga muri za segonderi mu ma interina hari ukuntu wajya kujya muri tuwarete ugasanga icyana cyateretse umuzuto ku gikuta kiri kuruza wowe ntabwo bikuruzaga ariko ukuntu urwana rwinjiragamo nta gipapuro rufite rugahita rukoramo rugahita rukotorerayo gake gake hari ikigeze kubidukora magingo aya ngaya gisigaye gituye muri Hollande bakita Mazimpaka Patrick uzi ibintu cyadukoze cyagiye mu musarane kimaze kujya mu musarane gikora gahunda kimaze gukora gahunda noneho nta gipapuro afite cyo kwihehesha kiba gikojejemo intoki nyine z'akaboko k'ibumoso gihita gisiga hejuru niyo mpamvu nyine hari utuntu hari utuntu watangaga hejuru nyine utuntu zo kwishyura noneho hari ukuntu wajya gusanga imisarane uretse gatomani ngutere sitori noneho ndavuga noneho tuza duhagarara kuri rasambulema bisanzwe tuza kuri indirimbo y'igihugu ariko tukumva hari ibintu bimwe biranuka abaratubeshye ngo yayakandagiye ariko ni misane yo muzahita rero ukora abana bo ku ishuri babaga ari abahanga cyane mu gihita bumviriza cyarage gihita kimwinukiriza atari ko ntabwo wayakandagiye wayakozemo ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwandakazi magingo aya ngaya nk'uko mubibonera twibereye kuri Kabyindi ibintu tugiye kubabwira mubitega amatwi naho ubundi amaso yanyu ibyo ndabizi ko ari buze kuza gukomeza kubireba muze kuza kwibanda ku tuntu tunini cyane turaba turimo Patrick komere cyane umeze neza ni amahoro ni amahoro ni amahoro ndashima Imana nanjye nanjye muragenda ntangira weekend gake gake nanjye mu isabato abadivaniste mabwire ngo umunsi w'umunezero ibyo ntabwo ubizi wowe kuko ntabwo ujya gusenga ntabwo ujya mwewe ntabwo bari abafungira urusengero rwanyu ko nabonaga na rutujije ibyangombwa urusengero urusengero hano mu rugunga nyine nibyo nkubwira urusengero rwanyu rwano mu rugunga rw'abatibatiste nagiye kuhasengera ku munsi wo kwa gatandatu w'isabato ryashize nagenda nsanga umwana wanyu mu mubyindi yawuteretse hari akwiba babyita virigi rero tujyaga muri za segonderi mu ma interina hari ukuntu wajya kujya muri tuwarete ugasanga icyana cyateretse umuzuto ku gikuta kiri kuruza wowe ntabwo bikuruzaga ariko ukuntu urwana rwinjiragamo nta gipapuro rufite rugahita rukoramo rugahita rukotorerayo gake gake noneho ikintu cyadutsaga umusenzi yitaga aza no kuri rasambulema ka kaboko k'ibumoso atigeza koza noneho mukajya mwibaza ni ubwiherero bwazamutse hari ikigeze kubidukora magingo aya ngaya gisigaye gituye muri Hollande bakita Mazimpaka Patrick uzi ibintu cyadukoze cyagiye mu musarane kimaze kujya mu musarane gikora gahunda kimaze gukora gahunda noneho nta gipapuro afite cyo kwihehesha kiba gikojejemo intoki nyine z'akaboko k'ibumoso gihita gisiga hejuru niyo mpamvu nyine hari utuntu hari utuntu watangaga hejuru nyine utuntu zo kwishyura noneho hari ukuntu wajya gusanga imisarane uretse gatomani ngutere sitori noneho ndavuga noneho tuza duhagarara kuri rasambulema bisanzwe tuza kuri indirimbo y'igihugu ariko tukumva hari ibintu bimwe biranuka abaratubeshye ngo yayakandagiye ariko ni misane yo muzahita rero ukora abana bo ku ishuri babaga ari abahanga cyane mu gihita bumviriza cyarage gihita kimwinukiriza atari ko ntabwo wayakandagiye wayakozemo
Nuko twatwinjira muri show yacu. Ubwo ngo tayari tuba dutangiye. Babwire ibintu binini cyane. Ariko urumva turimo tujya mu weekend ahantu. Yes, nkuko musanzwe mumenyereye wenda ubushize twa dutura kugera tu breaking amakuru menshi cyane. Inkuru z'umugabo witanyarwaya inosa cyangwa se yago twazivuzeho kenshi cyane. Ariko noneho none ahangaha inkuru zatangiye kugenda zigera haryoshye. Zatangiye kugenda zigera haryoshye aho batangiye kujya baza gusaba imbabazi kwa yago. Urumva nkuko nabigiye mbikubwira hari abantu benshi cyane mu buzima bwabo bahubuka kandi Patrick mpora mbikubwira buri munsi umugabo bita Bahati Makaca numwe mu bantu nabashije kuba nabona ku isi ya Rurema uremye nabi cyangwa se wenda ushobora kuba udashimishije nyine uteye bitandukanye n'iby'abandi bantu nibura ashobora kuba ateye nk'ikiyongo yongo kuko umuntu bita Bahati buri munsi niyo umugiri inama ntago abasha kumva cyaragendaga kigatwika umuntu bita yago kikamutwika kikamutwika ejo muri sizano cyaje cyarasohoye na filime yitwa Diaspora ifite views enye nta kintu kimuhira abize filime yitwa Diaspora narebye umuntu ifite views enye Bahati byageze aho ngaravuga ati kugira ngo njye ngire views nuko njye gusaba imbabazi kwa Jenerate njye gusaba umuntu bita yago imbabazi kandi koko yago burandamwemera cyane mu bantu nemera yago na ibintu ahita gukorera ibintu yago ahita gukorera ni strategy nubango kabyinye technique na tactique ahita gukira kuri kabyinye ngabantu babivuge imbere y'ababige na cyane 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 Bahati ku myaka ye y'amavuko igera kuri 56 yaho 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 ubyihorisha bahatangana na papa safa oya siga bahatangana na papa safa oya siga impamo sekaganda se 1.57 5.7 arinzo ku mabangana urukumba sekaganda afite 5.7 bahata tujya 47 baratse katugira wereke yago yaza mwitegera kuri kabyinda ravuga ati noneho wowe reka kumbwira ibintu byo mubwira wowe ngwino hano kuri kabyinda ngwino kuri kabyinda ubimbwira cyabati kigashaka kubinyura hirya no ku ruhande aba aya bivuge no muri titi niko yambwiye cya super manager ariko towe bivuge neza nyine ndaza kuza nyuma wica ku ruhande bica ku ruhande nyine tubivuga ariko super manager nawe numwe mu bantu wenda njye nemera cyane kandi super manager wenda kuba yabivuga no umuntu umwe influence ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko super manager urumva na platform nini yarakijyaho bya bikwiye ko asaba imbabazi oya byari kwiye nyine yarasigaje muzabiyuze nyine yakoze akanya nyo nyo mpamvu nkubwira ati mu bantu nemera ku isi yago nawe abamo no kwemera bitewe nuko ino strategy yazanye yo gusaba imbabazi kubasabisha nubwo ngo zira imbabazi njye naje kuzigenzura nsanga zirimo politique na tactique no bavuga technique na tactique oya njye ngo nuko mba mbivuze wowe nawe bivuga uko ngo cyaza ari amashuri yawe ni make oya njye ndumwe mu bantu bize neza abantu babize twiganye kuri za lycée babikubwira lycée de Gikongoro oya siga we ntago wabari ku Gikongoro wembwira aho wize wabari ku Gikongoro ngubone nyine ngo birubere agenda politike na tactique ngo bihuri sinza hano bihurira ibyo bintu wenda abantu baza kudukurikira baraza kuza kugukeburamo gake yego noneho rero haje habanje Makaca habanje Makaca habanje Skaito oya Skaito no ejo Skaito yaje uyu munsi abubuka cyane yaje yerekana ko nawo amashuri ye menshi atarengeje abiri ariko habanje Skaito nawe ntago abihakana yuko wenda atigeze yiga kuko Skaito impamvu yabayeho kutiga kwe yakoze ubuzungu za imyaka myinshi ariko kutiga si ikibazo ahubwo ikibazo ni ukubura ubwenge bwo mu ishuri ukabura n'ubwo hanze kutiga burani naho wenda abantu benshi batarize kandi babayeho kutiga burani ikibazo mu gihe wabonye amahirwe yo kwiga ntiwige nk'aba Skaito bari bagiye babona amahirwe menshi cyane yo kwiga kuko bagiye bakurwa mu bigo ngororamuco nka za Gitagata bagahita bashyirwa mu mishinga ikomakomeye cyane nka za kompansiyo aho babahereza agapate jone ibigori bakabahereza ifu ya sosoma urumva rero uwo muntu ntabwo avuga ngo yabuze kuwiga ariko uwo muntu w'indushyi ntekereza ko yakaba afite ubwenge bw'uburushyi yakaba afite ubwenge bw'uburushyi nibura ariko n'indushyi ziba zifite ubwenge ariko nuko ubundi ushobora Skaito ni umunyabwenge niba se ashobora kuba yareba ko yaratangiye kubura wa mugani platform nini cyane yajyaho agahita avuga ati kajye gusaba imbabazi umuvandimwe ku buryo aza kuvuga ngo irene nta kintu afite yaramuhaye mu kiro araho ntago ku buryo aza kuzana sabe muri ibi bintu mwa bantu mwe tugira abantu tuzana muri ibi bintu nabo tureka buretse gato nkubwira kuba wenda Skaito yashatse gushomoka kuri Sabe ndetse agashaka gushomoka oya citawe baramenyeranye basangira ibigori babanaga muri compassion babanye muri compassion ako bije bya byubiye citana Skaito nago basangiye ndetse Skaito wanyarugogo na citawe wanyarutarama bazimenye he citawe he wanyarutarama
Umukire Marshall z'ibintu yamukoreye cyo byahora cyitaba we cyitwabuze mu gende simba umweruka n'ese cyita magic kugeza no bungu kwa cyita baracyasakaje amategoro baba warasaze wowe umweruka natarabona n'umukire Marshall yamuhinduriye ubuzima ari mu zigeretse inde cyita cyita abayo mapfubyi mapfubyi se ni sikaito azabase asketu nuka mijyanye no kayimujyanye ntago nabo sikaito ari umuntu wabujyanye nawe ntago nabagirira sikaito mujyanye na kamaro ntago nabagirira cyita wenda kugira ubwenge yinda kugira ubwenge buri cyita afite ubwenge oya yinda kugira ubwenge kandi uvuze ko ngo agifashwa eh kavuze ko ngo agifashwa none se gufashwa ni ikibazo we nibagufasha indumfasha ubwigaramye ubwo nyine gayera kaboka gahiye oya Coach Gayeri afite inshingano zo kumpindurira ubuzima. None zo kugufasha. Oya ntago ari ubuzima. Uri ndushye. Oya. Agufasha nk'indushye n'izindi zose afasha. Urabona ubuzima ndabufite. Ako ntago buhindutse. Zo. Nico nakubwiraga nkubwira ni abantu bafashe ko bone benshi. Oya no kuvuga ngo nufashwa yafasha. Yego. Nico cyiza. Maginga yangaya umuntu bita Chita arimo arafashwa. Si wabuga uyu ngo mukire ngo nuwe. Agumuze mukire bita Agumuze ubitande Agumuze bamwitande oya ne butamuze tumureke umuntu tazuga batari umukire yes urumva cyita none aranga arimo arafashwa sibyo ariko ariko umwana wa Samusure yaje hano atubwira ko nawe cyita mufasha so nufashwa yafasha oya cyita fasha umwana wa Samusure umwana wa Samusure yena fashije se oya ise umwana cyita fashe Samusure oya genda gakye yafashe umwana nase oya Samusure cyita numuntu wagushima cyane Samusure yafashije cyita wakogenda gakya umwana yarabimbwiye cyita yarambwiye ati papa kurya byavaga kwa cyita wakogenda gakya ariko sugo ndakubwira Samusure yahoranaga ibiraka niwe wasigiye Samusure none salama deni yavuye niwe yahoranaga ibiraka byarangiye byarangiye ntugatungagarure ibiraka byihorere none salama deni yavuye niwe yahoranaga ibiraka byihorere sha byihorere nokuvuga ngo umugabo bita Samusure uretse wewe ninge sugira ngo ucumita cyane ariko Samusure abagafite amafaranga akanaje eh yabwa yafite agahishye yari kugira udufaranga twa Judite yazanye muri ya filime yitwa ngo cyita wa mbere kwisi wabaye afite amafaranga nasanze Judite umusebya umva amafaranga umva kubwiza uko afite ubwaka Judite niwe mukene wa mbere wanabayeho kwisi kugira ngo nabibone Judite yaye niwe ufata ku mavuta kugira ngo wenda gusa neza kugira ngo nabigende gusa neza n'ubushobozi n'ahantu bihuriye hari abantu benshi ubivuze ubivuze neza nuko uvuga ngo kuba Judite asa nabi ntago bihwanye n'ubushobozi wowe muzi Nuko ngo ibyo uvuze ntago giye kure kure ko sinje ubivuze. Nuko uvuga ngo umuntu bita Judith sibyo? Hano mu mujyi wa Kigali abantu bose uzasanga yabeshye. Uramutse ugiye gukora nka statistique ya yahaye miliyoni fata ku mavuta ajya gusora rwo. Oh urakoze cyane. Urakoze cyane. Si umwe mu bantu bavuga ngo basesenguzi ngo wemera. Ba mbere mu gihugu fata ku mavuta. Mu bantu b'ibigoryi nabonye ku isi. Ni wowe urutwe. Mu bantu nyine ngiye nemeza neza ko ari ibigoryi. Abo wemera se nka basesenguzi ba mbere mu gihugu ni bantu. Umwe mu basesenguzi nemera maginga yanga muricana nyiri gyewe. Wowe? Eh. Wose basesengura kusebyanya. Oya. Wowe ni ukuvuga ngo ntuzavange gusesengura no gusebanya. Oya genda ubaze. Urasebanya ntabwo usesengura. Bose nkwereke njye abantu genda ukajya kumbaza. Genda kuri Radio One. Ugenda ubaze umugabo bita Mutabaruka ari nawe muntu nemera wa mbere hamwe na Kenisa. Ugenda ubegera ubabwire ngo ese umuhungu bita Jesus Kristo wamipanga icyogere mu nkubo mwami w'abagore ari nako banyita. Urumva mu mubona ute. Bazeta bakongera bakwa ati ni igikoko ni mubi cyane. Bazakubwira bati niwe muntu w'ibitutsi. Oya. Ibyo ngibyo wowe nibyo utangiye kumbirikaho urigumva ariko ndareye kuri oya ariko sindi kureye kuri genda ubaze Kenis azeta kumbwira muraziranye se Kenis oya genda umubaze muraziranye genda umubaze azeta kumbwira kugira ngo nabyemere nuko maginga yanjye ngiye kuzajya muri gasoki ngiye kujya muri gasoki ya kipe yababeshya abantu byari skam oya ngiye wengiye kujya muri gasoki nk'umuntu ugiye kujya bagurishiriza abakinnyi anabazanira nabandi kandi maginga yanga arabacinta ubudo kwishakiramo ubuzima arabacinta ubudo turavugana nabo maginga yanga arabakinnyi ngiye gukora muri Vietnam arabakingiye gukura muri Vietnam batatu ariko zubu koko ubwo Kenisi na aya baza super manager kuri Vietnam baza super Vietnam aba igira ikipe imwe ya Vietnam muri Vietnam hari ikipe bita YB igiki bita YB YB foundation no YB FC nokuvuga ngo iyo ikipe ikinamo murumuna ikinamo murumuna ikinamo murumuna watambwe Patio Diouf umukinnyi wakinye muri Kiyovu Sport yambara nimero 7 Vietnam. Eh muri Vietnam. Ya mukinye muri Vietnam nago yahuhana. Nuko nyine utagenze. Nago yahuhana. Ahantu wagarukiye kure nahanga kugikoma. Nago Vietnam. None suragira ngo. Nezo ko Vietnam nahantu umuntu akivuza gutemberera. Muri Vietnam. Uziko umuceri wa mbere Afrika irike. Bakavuga tawo ni sawo no umuceri wa Vietnam.
Yego ibintu yari yakoze byare byo byo gusabisha imbabazi no gusabisha naga ari gusaba. Oya naga ari kugahato. Ni kugahato. Bijyanaga amagara batima kaca ku murongo wa telefone. Batima kaca yabikoze mu nyungu zo kugira ngo ariko diaspora na views zakwiyongera avuga ati wenda njya gusaba imbabazi ashobora no kumpiningiraho wenda karinki kamwe surukundo. Sikayitu yungu yu wa mutu kikagezwa munda jikutuki kikirayo Irene. Banza wibaze ngu yu mono wagutuki kiyahandi. Akawaje kutuki kirene. Wawuru vomu nafitu mgenje. Oya ubwenge bwa Skytu urapimwa ku kiko. Yego. Mushobora kwenda hari abantu nyenye mbona. Umwana w'umukobwa ejo bundi wari uri kumwe na The Ben amukurura mu bintu. Amakariso. Ntago mbizi ni amakariso. Ejo ngiye tukugusa ngo wakuriye ngibintu. Mu bintu. Ariko numvise uri umuhanga mu makanzu gozira nakariso ijya numvise. Oya. Ndagomanuye nyinshi. Uramwana w'umukobwa narapimye ngiye ubwenge bwe anza gusanga afite nibura gatatu ku ijana y'ubwenge ari ubwenda bushobora kuba bwamufata bukamukura ku musarane bukamusubiza mu nzu. So umuntu bita Kwizera. Oya. Yitwa Kwizera wa mukobwa. Kwizera Emeline. Afite ubwenge bwa gatatu ku ijana. Umuntu bita Skytu. Kwizera. Skytu rero. Ntabwo akizera mu bwenge. Skytu uramutse umurebye wenda n'ubushabitsi yakoze cyangwa se wenda ibintu by'ubuzungu zayo. Ahirwa abasenga. Acuruza imyenda n'ibiki byose. Skytu ashobora kuba afite nka kabiri ku ijana y'ubwenge. Oya, yumva ikibazo. Ikibazo cyawe niba ubona ko ntabwo n'umusesenguzi urasebanya. Oya, ntabwo urugusebanya. Wenda kabiri. None se ngambwira ikintu. Ngira iki? Ora, uretse wenda Skytu. Uretse Kwizera arusha ubwenge Skytu. Uretse Kwizera arusha ubwenge Skytu. Uramukobwa arusha ubwenge Skytu. Oya wenda Skytu kabiri ni gakinga karindwi. Ayo warasaze. Afite nka kabiri ku ijana. Oya ntago Skytu. Ni icyo kibazo nakubwiye cyawe. Nta nkuru ujye uvuga ngo uyivuge neza udasebanyije. Mbese katugire ngo umubwire. Wenda si ngo wenda. Hari akantu gato Skytu yigeze kuvuga. Numva singakunze ariko mwe muragakunda nyine kuko namubwenge waba uri hafi yaho ngaho. Urumva ngicara wike. Sibyo? Yego. Mwe mukwiye kwigishwa mbere yo kwicara. Icara wige buya rero ni content irene yamuhaye. Nibindi nkubwire. Ariko yari akwiye kubanza kwiga mbere yo kwicara. Urumva ikibazo twagize n'umuntu wigisha abantu batarize. Urumva hari ukuntu biba bigoye ariko wenda njye sindimo wo yicaje. Ahubwo wenda nkawe wagize n'umwanya wo kugafata kuko nkanjye sine nabifashe. Njye ngibutse kuko bivuze. Njye mba nkeneye kubifata nka biriya. Urabizi mu bugoryi bw'abantu benshi. Umuntu akuramo ikintu runaka gishobora kuba cyahindura imibereho yabo. Nk'ubu ngubu aka kantu mba nkoze ni ubugoryi bwawe, ubugoryi bwa Skytu, ubugoryi bw'ibindi bigoryi byose busangiye ubugoryi ndabufata nkabuvangavanga nkabucayura. Ni ukuvuga ngo buriya tutagiye kure y'ukuri, ikigoryi cyanariza ikigoryi. Niyo mvuga ngo ibyo bya cyane bigana bigiye kure yabyo. Ku munsi w'ejo nakubwiye gutya, sibyo? Wenda nanjye abantu bashobora kuba bavuga ngo ndi ikigoryi. Nubwo bataba ari kure y'ukuri? No, nahise nkubwira nti yego ndi ikigoryi. Ariko ubugoryi bwanjye mubyaza umusaruro. Yego. Ndaza nkafata nka Patrick w'ikigoryi. Afata ibindi bigoryi bigera nko mu ijana. Mugatanga ibitekerezo ngata biyungurura ngakuramo ubwenge ngakomeza. Niyo mpamvu ubona ngerageza kugenda nkugorora bitewe n'uko hari amagambo. Kandi uri mu mvuga atari mu bwenge. Kandi uri mu mukumbi wa bya bigoryi. Oya. Kandi wavuze kuri mu bantu bicaye bakiga. Oya. Nakubwiye ko ibyo bintu byahicara wige byumvanye wowe. Ibyo ni ibiterimo by'aba mayibobo. Wafashe ukwiga, wafashe umwanya. Babazungu zayi. Wafashe umwanya ukabifata. Urya. Niyo ni iterimo y'abazungu zayi. Ni nk'ukuntu wenda twajyaga twumva kera wenda umuntu utwaye hiyasi afite n'umukomvayeri ugenda avuga ngo nyagogo twaye twarabifashe. Nawe wabaye umukomvayeri? Oya. Afite bashiti bakomvayeri kandi bantunze igihe kinini igenda gake. Buriya kugira ngo ngende ngire itotoringi meza. Oya, ubuzima bwawe ntabwo bwari bwiza nawe. Ntabwo bwabaye bwiza cyane. Ariko buriya uragenda bugororoka. Urimo uragenda bugororoka. Urumva ntabwo. Bene abantu ngo ari umuntu ejo bundi wabinyongoreye. Abyo arambwa ate kusumura musore ufite amafaranga akaba gisa kuriya. Igihe none yaratarayabona yasagati. Oya, gusenzana. Gusenzana nabansana nyinara.
I don't know. Yabo ni kibungo ahantu biti musamvu bakitanira ari cyane gisa nk'umuntu noneho uzantu uzatinyira Jay n'uyu muntu yivugisha ngo icyo cyane ni cyande mu mutwe arimo ariko nyina abagira ngo utwo dusubira kwiyongeraho icyo cyane bakita cyande nago mbizi yamenye byana bakitanira ibyo byana ni yago bimenye oya icyo cyane bakitanira monetse ndibuka izira rya cyangwa iki cyane cyavuze ngo cyakoze kuri radio 10 ngona ngo TV 10 tubajije baratubwa ngo cyakora cyaciye hanga nk'igistajeri ngo cyakoropagayo bakita ndi bakita ngo cyakoropagayo se ii ntago nibuka izina yako ngo cyakoropaga kigufi kijya kujya no mu bintu ngo bya komedi gisa nk'umutubu ndimo ndakibona gikura ko izina sinde kuro utanga cyo rwana ngo cyakoropaga kuri DC cyakoropaga kuri DC ngo kiza kuvuga ko bagihaye ngo akase gyewe rarwana iyo ndubonye mita nemera ko imperuka izabaho gisa n'imperuka Kiraza kongera ari jambo kiraza kongera kigutwi ari jambo ryo mu gifaransa rivuga ngo ngo urumva habaho amoko y'utu n'imbaro turemanyingo n'imbaro bita ngo utu ngoma yamo nyine ubakabanga kadomo ngo kitwa ngo pwengo iricyo urumva nyine kiraya cyane yo nyibonye gisa na viri nyuma yo gusa n'umutubu oya gisa n'icyo bita ngo accentek Awa mwizira ni yacyo we. Oya ariko kibudu. Ndizi naba nari kubwiye gusa cyo nibuka nuko ngo cyaciye kuri disi gikoropayo. Nabindi nzi. Nago kigize ngo gikora itangaza makuru cyabeshyaga abantu. Abo nyine ngo cyakoraga imirimo y'amaboko. Ivunanye. Ivunanye. Cyitwa ngo muri za kompasi. Ariko ndo banamwe. Ari umuntu wambwiye cyacana gikora hagaho bita ngo King Ira. Nago gifite ubwenge bwinshi nacyo. Cyacana kimo kiratatura. Nacyo nago gifite ubwenge. Oya giragera kimo kiratatura. Uzo umuntu bita Karufani cyamuteretse kuri kabyindi kiratatura. Ubu Karufani umuziki ahisa na uvamo. Ariko Karufani no. Ndi yakoraga waranze ariko nawe Karufani no mwe mu bantu umuziki uvuna ariko umusaruro wawo waranze. Nawe ufite views igihumbi. Oya Karufani buriya. Kandi shara kabya muri video ze. Oya buriya kadumwerike. Ikintu Karufani akeneye. Karufani akeneye amasengesho y'iminsi itatu. No gukaraba. Ari zakanya no gukaraba. Naga karaba. Ntago mbizi. Wenda ushora ku wowe ubizi. Wenda bavuga baje bwa kabiri. Ndabizi ko utajya kure y'ukuri wenda ubwo nk'ubwo ibintu uvuze sinajya kure yabyo wenda kuvuze ko adakaraba. Nabantu mwe nibyo bivuze ko adakaraba Karifani. Mba nyine mbyibutsa abantu nyine kubivuze. Ubujyango nawe naza kubibona. Aho ni ko avuze ko adakaraba. Ariko numwe mu baraperi babahanga batigize bahirwa n'umuziki ariko babahanga. Karifani. Karifani. Ari gihe ujya mu bintu nibiguhire. No Karifani azira ubukene. Azira ubukene? Zira video sakora nimbi. Nonese ugira ngo Patrick ugira ngo wowe uri mubi. Ugira ngo wowe mubi. Wowe uzira ubukene nawe. Habo yandamutse jyewe umunsi uzambabore jyewe umbwira uti jyewe mpindurira po yanjye. Mushakira amavuta. Mushakira amavuta ya topis. Mushakire isabune y'ubururu ya gifurango. Ngushakire steroid. Akujyane ku iteme wagukube neza. Urakisiga amavuta y'inka n'ubundi bo ndayumva. Uri muranjyana kuri topusi gute. Mu rugo ni Nyagatarano. Ubwo ni Nyagatare. Abantu bavuye amata. Umwe amata. Oye ibyo byo ni bya utangiye kuzana. Kandi ibyo bintu ni binini ntago nge mvuga nk'ibyo. Ariko gusa nyine manyira mu rugo ni gacundese. Eh. Igacundese. Urazi mwana? Eh. Aho no. Yago we iyo ndeba nako ngo ndumwana wanyoye amata. Eh. Mama no ramwe mu bantu bi. Aho no saba kabenze. Hehe. Wa kabenze. Nago genya ry'ingurube. Gitwe ingurube bura namafi nyigina eh ago uzabaza abahungu uzabaza abahungu abahungu ba Nyagatare yongeze bahita banyita George eh uzabaze video kugira ngo unumaze n'abaza ubwo ni nka George babakubashye bagahina ni George n'ngo ni George muri make ni George bahina ibyo bya George niwe mbona babafata nka banete ago giye banyita George n'ngo George n'ubu ryantu byaje guturuka Daje kuva kuri Joriji. Oya. Hari ukuntu bavuga batagote nka Jesus byo byose ni Joriji ariko kugenda. Uramutse ugiye kufata. Ngo natuka no nasebanya. Uramutse ugiye. Uramutse ugiye kufata nk'igitabo cya Joriji Baneti. Yego. Neza umuntu ataratanya no kugisoma ahita kubonamo.
n'uburinete none ni wowe muntu wa mbere urwaye amaso wambara marinete y'igita ano marinete yewe nagiye kugabaza ahantu nshaka gutera inkunga baramabonera igitaro mitangira iseme ryo kuyagura kandi bakanakongeza ikintu kiriho ni kimwe buriya uzacunge neza bamwe mu bantu bakomeye ku isi naguha n'ingero bambara marinete yego oya ubushaka kujya ahantu hanini ubushize nabo ahantu mitabugarurira ubushize ubushize nabonye ubivuga ariko reka bene mbyihoreye sibyo gusa ngewe icyo nabwira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi abantu basabishwa imbabazi oya ibyo ngibyo reka ndatubiveho nabonye batangiye kubishyira mu bagambanye ngo bayago nazakubona nawe zisa yago ngiye n'umuntu wanjye mureke kunteranya nawe nta n'ikizaduteranya nawe ariko se sabe we yaje kuzamo gute iyi nzererezi yaje kujya kuri murongi sabe gute umuntu wo kubaha akagira amatiku sabe nta muntu ashya kuri cyane asebye undi bose gato ngiye ngubwire nge sinjya mvugira mivumbi kuzamuvumba ariko umuntu bita murungi sabe numwe mu bantu udashobora kuzabona muri bino bintu byo butiko n'ibiki byose yago nako sabe numwe mu bahanyi ngewe nemera icyo guhanisha silence uceceka kakwihorera kudasubizanya n'ibigoni kandi noneho numwe mu basore bafite amafaranga menshi cyane kandi meza anasukuye banahorana ibiraka so kuba wenda abantu benshi bamugirira icyari cyangwa se wenda bashaka kumuzana mu bintu by'amatiku kugira ngo bamuteshe agaciro nabyo ni ibintu byashoboka ariko noneho iyo ushatse kubigerageza ukabigeragereza ku muntu nka Skaitu ngaba ariwe ubivuga cyangwa se unamenyera umuntu nka Sabe aho ngaho uba wakisha so Skaitu icyo twamubwira cyo ni kimwe zo ariko kujya gusaba imbabazi ukongeramo nibindi nibyo bintu twanze Skaitu nk'umukobwa uvuye mu mihango wese uko abigenza ajya gukaraba nk'umukobwa wese uvuye mu mihango uko abigenza akajya gukaraba Skaitu nagenda afata umunwa we awusukure nubwo ngo amagambo yavuze ahwanye n'imihango ntago mbizi wenda ngo ikintu ushaka kubivuga ubyongeramo niba ushaka kubivuga ubyongeramo nubwo nagiye kandi wenda sindi bunabikuremo kuko washatse kubivuga ariko icyo nakubwira cyo nicyo ngicyo ni inama ntoya nari mugiriye kandi inama buriya ni nziza nagenda gake inama ni nziza abantu bakeneye kugirwa inama ishyira ko bino bintu nicyo kintu ugeze kuvuga tujye tubivugamo ababirimo umuntu utabirimo nk'uwosabe nk'uwo bande tubareke tubarekere muri uwo murongo wabo tuvuge abantu babizamo yego niba umuntu aje akakuvuga nawe umuvuge ariko kuzanamo undi muntu urimo ugura inzira sinabikunze pe nakunze ko bagiye gusabishwa imbabazi ariko kujya gusebanya ariko nawe turimo nimba bavuga gusabishwa urabivuga mu buryo bukomeye cyane ese wowe n'umutinganyi bita Jihad mumeranye mutera wabonye aka video uwo mutinganyi ni ko ubivuze sinjya kureba ibyo uvuze sinjya ubivuze kandi ariko mu mwita ntabwo njye mvuze ko nabibabwiye kera mu kanyamahanga ngo ni ibya Jesu izo wa mipango ngo wenda ngo ndimo ndabeshya kuko mbyibushye ariko se kuri ni mwaje kugushyira hanze sinjye kure iyo ukuri uvuze ko Jihad ari umutinganyi nubwo atari njye ubivuze nsubemo ibyo uvuze ariko wabonye aka video yashyizeho kuri Instagram ye Brandon ndaza ko amuha agashyireho ko umuntu warimo anywa itabi umva maze ngo mbwize ukuri yahabiritse ngo birambabaze Brando kano kantu uze kuza kumbabarira ukabanza imbere uriya muntu si yago pe uriya mutinganyi yakabije wambabariye koko uzaba akiriho Sipiriye mutinganyi bita Jihad rwose ho kabyara we ibintu wakoze yarabivuze so ikintu ngewe nagusabaga ibintu byo kubeshyerana unakoresha n'amashusho atari yo bimwe mu bishobora kuba bigize icyaha simbizi bigize icyaha byose uko babimeze ariko hari aho warengereye kandi bashobora kuzagukuna ndekeyaho umuntu bita yago umuntu wo muramwataka mu buryo bukomeye cyane sinamugeye rero maze nabamu kuri momora sinamugeye rero maze nabamu kuri momo oya nanjye kariya ka video sinagakunze nakazuminze neza ndagasubira inshuro nka zingahe ko mbona si yago pe ntago ari yago mukine n'ibindi mukina nabyo uretse gato kuzana umuntu urimo kunywa urumogi ukabyitira yago mukine n'ibindi bintu mukina nabyo muvuge blague yanyu n'ibiki byo mureke ibintu byo kubeshyira nabyo indengakamere nka kuriya hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umunywaro umogi aba akoze icyaha gikomeye cyane so mwebwe rero mugerageze muvuge ibindi bintu ibyo ngibyo rwose mubireke wenda ushobora no kuba wenda narunywa cyangwa se wenda atanarunywa ibyo ngibyo nuko bivugwa mu kiganiro cyanjye kuba uvuga ko njyewe nk'uko wavuze ngo Jihad bivugwa ko n'undi bivugwa ko nubwo atari byo ko ntawe uramufata bibaye byose nazavuga ibindi
cyabyihorera ubwo ni wabona ubushinga ubushyigikira Jihad oya nago nke abatinganye nago mbakunda nago mbakunda adinezi mbakunda by'umwere kusinkunda abantu babeshya buri abayazanye ibintu binini bitinekeze ko atari byo gushyigikira nago twa ndivuze tugume muri showbiz ari byo tubanye kutwibutsa abantu yes wijya kuzanama ibintu ngo byo byo kwica wiza kuzanama ibintu by'ibimogi byani ibintu bifugisha umuntu kandi si umuntu afunzwe ngo kiko isoko nebyo ngayo nguko rero Patrick uyu munsi nta mukire numwe nshaka ko tuvuga mu hano nago baheruka gukana kanyeri abyihoresha ngayo nguko cyane bushobora kuba buvuza ubuhuha mwabavandimwe ngayo nguko rero ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesse Kizompanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murorere.